kwa mubajije se uri kuva ati ndikuva uri kuva ndikuva uri kuva ndikuva nani rero ntakunda umwana yafashwe nuko bitambutse aya makuru y'umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 14 wafashwe ku ngufu na muramuwe akaza kumufatira mu murenge wa Karangaza aho uyu mwana yari yaje kubasura yaje gutangazwa atangajwe n'umuturanyi wabo ubwo ngo yumvise uyu mwana ari kurira ubundi ngo yakomanga yamubaza akamutangariza ko ari muramuwe umaze kumufata ku ngufu dore ko ngo yari yamariyemo radio uyu mwana atabasha no gusakuza cyangwa se gutabaza ngo bamwumve onje byari nka saa 5 z'amanywa noneho nje hanze nari ndyamye numva umwana arimo kurira cyane radio inavuga noneho ngerageza kwinjira mu nzu ndamuhamagara arira ndamubaza se ubaye iki ati ni Imana irakiza umfashe ku ngufu gute ndongoye ku ngufu ntisarabikoze neza arabikoze atarabikoze uri kubabara ndi kubabara nahise nanje dore wa mubyeyi utere umwana ahitaza nyine turamubaza ritatu tubimenyesha uyu mugabo uyu mugore wabanaga n'uyu mugabo bivugwa ko yafashe muramuwe ku ngufu wavuga ko ubwo yahageraga uyu mugabo yamwemereye ko yabikoze ariko agatangaza ko cyabimuteye ari uko ngo atarameranye neza n'uyu mugore we sinari nagiye mu murima baramamagara nyine barambwira ngo murumuna wawe ngo umugabo wawe amufashe ku ngufu barambaza ngo nese ngo tumufate ngo cyangwa ngo tumwihorere ndavuga ngo nimba hari ngo nibamufate bamubaze impamvu mitanza nyine nsanga bamutwaye mu kagari yireguraga nyine avuga ko impamvu ngo impamvu yamufashe ngo ngiye ngo nago twari tumeranye neza ngo byabaye ngombwa yuko nyine ngasaba muramuwe ngamwemereye ngaramufata abaturage batuye muri aka gace bumvise iby'iyi nkuru bose bari bagize agahinda ndetse bakagaragaza ko batabyishimiye akabure mpamvu basabaga inzego zibifitiye ububasha ko zakurikirana uyu mugabo ndetse ngakanabihanirwa ntabwo twabyakire neza byatubabaje cyane kubera yuko umwana ungana kuri imyaka 14 yafashwe ku ngufu aba yiciwe avenire aba afite ukimwaro nibyo bamukoreye haba muri sosiyete y'abandi bana babana haba muri sosiyete y'abakuru bigatuma agira ipfunwe mbese bigatuma nawe yumva muri we agira ubwihebe mbese akumva nta hazaza afite ubwo rero nk'abaturage bitewe n'uko naka dufite abana bari mu kigero cye hari n'abari munsi ye ubwo urumva dufite impungenge tukaba twifuza yuko inzego zibishinzwe mbese zigomba kubikurikirana kandi zigahana uwo muntu kuko n'ubundi icyaha yakemeye zikamuhanisha nkuko amategeko abigena ngiye ndumva kubera ko natwe dufite abana ejo twamaje kubyumva turavuga tuti niba mutware ahanwe natwe dufite abana ejo yanadufatira n'abaco ngiye ndumva yahanwe mu kugera muri uyu mudugudu ibi byabereyemo yaba uyu mugore ndetse n'uyu mwana bose bari bakiri mu rugo abaturage bakavuga ko batishimiye uburyo batigeze bafashwa bitewe n'uko ngo uyu mwana yagakwiye kuba yarese yihutishwa kwa muganga dore ko batari bazi neza niba uyu mugabo wamusambanyije nta burwayi yaba yaramusigiye ubuyobozi bwa namurangaranye cyane kuko ubu ngubu aka kanya tuvugana uwo muntu ntago tuzi niba ari muzima hanubwo tuzi niba deja atamuteye inda uyu mwana nimba arajya mu mihango simbizi ariko yanayigiyemo afite impungenge ukibaze se uyu mwana ntanda yamusigiye cyangwa nta bwandu yamusigiye ibyo bintu nabyo ni ibibazo bikomeye cyane bigomba gukurikiranwa hanyuma hakamenyekana nimba uyu mwana ubuzima bwe ubusugire bwe akibufite dufite ubuyobozi bw'umudugudu dufite ubw'umutekano dufite ubw'akagari kugeza isaha nta muyobozi n'umuraza ngo agere aha abaze ikibazo cy'uyu mwana ubwo se byumva ibyo ngibyo byo atarakarengana ina karengani rwose kanakabije rero kuba ataragera kwa muganga ni ikibazo gihangakije buri wese ibi byatumye tugerageza kuvugisha inzego zitandukanye ngo tumenye byinshi ku miterere y'iki kibazo ndetse twumve niba n'uyu mwana ashobora gukurikiranwa gatwago kwa muganga maze ku murongo wa telefone tuvugisha umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Karangazi Umutesi Hope adutangariza ko ari mu nama adusaba ko twamuha ubutumwa bugufi ariko kuva ubwo twamwandikiye ariko ntiyigeze yongera kugira icyo adutangariza wanyaganira ko turi mu nama y'intara nka zatubyisha nembi use sms twari mu nama
Uyu mugabo ubwo abaturage bamaraga kumuta muri yombi ntago yigeze ahakana ko iki cyaha yagikoze, yabyemeraga yiregura ko icyabimuteye ari uko ataramiranye neza n'umugore we, ariko nyuma yaho ngo bamushyikirije inzego z'akagari, ubundi ngo agezeyo akuramo imyenda yose atangira kwigira umusazi. Ariko ibi ntibyakuyeho ko inzego z'umutekano zaje zikamutwara, ndetse tukaba twavuye no muri uyu mudugudu. Uyu mwana abonye umugira neza umuguriza amafaranga, ubundi uyu mukuru wamutwara kwa muganga. Ariko abaturage bagakomeza kugaragaza ko imico uyu mugabo yagaragaje batigeze bayishimira. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Nabaturage mu kagari ka Kabiri, umurenge wa Kivumu, wa karere ka Rutsiro, bavuga ko ngo bangikijwe n'itsinda ry'abasore biyise abajongo, bigabije imirima yabo bakaranduye imyaka bahinzi bari gucukura mu y'agaciro. Bakavuga ko ngo nta muturage ugikandagira mu murima we kubera kubatinya. Ni abantu bafite ibyuma n'imipanga n'ibiki, wahingutse cyangwa ukavuga bahita bagukura. Baba bafite imihoro, bafite imipanga, bafite mbese byabikoresho by'inderamwe za kera. Bakomeza bavuga ko ngo abajongo babazonze. Abajongo baratuzonze mu mirima twaguze, barabona umurima bagacukura kandi barawutanze amafaranga. Bo reba ngo hariya bacukuye hano hirya ya nzu yabona mukecuru, hariya mbakondesheje sena n'uburi 1400 bamba, hari ngo baje kwacukura bakakondesha, hariya batabye ikawa 20. Bo reba izindi batabye haruguru nizo bari kurandura n'ubu, hari imyaka baranduyeho urukumba, hari ibishyimbo, hari soya, hari intoki, nuyu baracyarimo baracyacukura. Bo hepfo naho nuko mwamurumuna wanjye nabo barahangije, batabye ibigori, amasoya, mbese ndi urukundo bakoze nuko mutashoboye kuhagera. Byose barabirandaguye, umwana wanjye ndakibona icyararira, nanjye ubwanjye singibona igiti nasoroma ngo ndye. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bagerageje kubabaza ababahaye uburenganzira bwo kwigabiza imirima yabo, ngo bakabasubiza bababwira ngo nibavuge bavuye aho. Turahagera tugasanga bari gucukura binitse, bari gucukura, twababaza ati ese uyu murima kwa ruwanjye kandi gurimo imari, none ninde waboherejemo? Nushinzwe amabuye. Bajya kudusubiza ngo vuvuya, ntiwongera kuvuga turaguhitana. Ejo bundi muzabona harimo abantu bazapfa, ari bene imirima cyangwa se abo ngabo, bamwe bazapfa kuko natwe ntibazakurandura imyaka batayiguze ngo aze mu murima wawe utaganyure. Muri gutinya gupfa nani hanyi ndagiye baba bataratwishe. Twahamagaye abayobozi ba mudugudu barananiwe, nabo babaka ingoni ngo babakubite. Mbese ndi wari badufite ikibazo mwaka kagari mwugu mudugudu gwa Kagera, dufite ikibazo kereka ubuyobozi budutabaye. Ngaho ubu ndabigize abajongo bashaka ngo ndiducuruze, abana bacu ndi babeho bakava mu mashuri bari kubona baduhombeje. Mbese dufite ikibazo ko ku musozi. Nanone kandi uwo muturage w'Imana Nija Nyesi avuga ko ngo yabakubye inzoga ngo kumwishyura bakamukubita. Barangubise ndagaramba ng'ikigoryi, ngeze hirya niho narize njya kwivuza, nzaba amapumade ku baturanyi baramvura, ariko barangubise ndazimira n'amafaranga ndayaheba. Bana nabo bavuga ati nta muntu udafite imana nabo zangwa dukure hano, barabivuga ku mugaragaro rwose ngo ndawe ngo ketse ufite imbunda. Icyifuzo cyacu ni uko baza bakaba dukura imbere, ndaguma ndazagira isambuye bataganyura ikawaze ngo baze ngo naze ngo ndavuge ngo ahubwo ngo reka bamwice. Umurongo wa telefoni bite ntibiganira n'Icyiziza Ruda, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kivumu, yatubwiye ko ngo iki kibazo atarakizi gusa agiye kugikurikirana. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko mu gihe nagikozwe mu maguru mashya bazagerageza kwiyahura muri abajongo ngo bakabahagarika gukomeza kwangiza imyaka yabo. Hari n'iyo natwe tuziyahura mu ndakabiyahuramo bashaka kwica, ndakunda ibyo bigenda. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Aba banyeshuri baravuga ko babangamirwa bikomeye no kubura uko bakina imikino ngororamubiri itandukanye bitewe n'uko batabona aho bayikinira, kubera ko kuri iki kigo bigaho nta bivuga bihari byabafasha gukina no kwidagadura. Ibi rero ngo bikaba bibagiraho ingaruka zikomeye, cyane cyane mu marushanwa ahuza ibigo, kuko ngo batajya babona aho bitoreza. Dufite ikibazo cy'ikibuga cy'umupira, haba igihe tugiye nko guhatana n'ibindi bigo ugasanga tugezeyo kubera kubura dukora n'imyitozo ugasanga turatsinzwe. Kubera nta kibuga dufite ibyo biratubangamiye, umuntu aba akeneye gukina umuntu akabura ikibuga akinira.
nta kibuga tugira ndo kuja mu bintu bizanye nitukaja mu biri mu mirima ngo murima bakuye akariho dukinira ariko bya nta kibuga no kutuvuganye ha siporo nyene imitsi zibazaragora nde nta siporo ugasanga ngiye twagiye gukina twabaye abanyuma ariko tubaye dufite kibuga byarusha bitewe n'uburyo babangamirwa n'iki kibazo cyo kutagira ibibuga byo kwidagaduriraho no gukina imikino ngororamubiri itandukanye aba banyeshuri barasaba ko bafashwa amaze kuri iki kigo bigaho bakabona ibibuga byajya bibafasha gukina no kwidagadura icyifuzo nuko badukorera ikibuga natwe twagiye twitoreza hano ku kigo cyacu tukareka kuja hano cyo dusaba ubuyobozi kugira ngo batuvuganire natwe tuje turiteza imbere muri siporo nyine igice twakwigeza turifuza ikibuga cyo gukiniramo football n'umupira w'amaguru na vore ibyo byose tukabibona iki kibazo kandi kirashimangirwa na Rwamuhizi Théophile umuyobozi w'iki kigo cy'urwungi rw'amashuri rwa Gatovu cyo mu murenge wa Gataraga w'akarere ka Musanze ahavuga ko nubwo iki kigo cyahawe imipira yo gukina ariko ngabana ntibabona aho bayikinira kubera ko kuri iki kigo nta bivuga bihari ibi rero ngo bigatuma abanyeshuri babura uko bakora siporo twageze amahirwe association sportif ya Musanze baduha imipira ariko ntabwo twayikina kuko ntawo twayikinira nta bibuga rero dufite yaba icya vole yaba icya football tugeze amahirwe tukaba kiriya kibuga cyakorwa neza tukabona ko abana bidagadura nabyo byadufasha ubwo rero kuki icy'imyidagaduro biratuvuna cyane kuko nta kibuga dufite byadufasha hano dufite abana bafite impano iyo twasohotse turabibona ko bafite impano sibye kuba tutafite aho tuzigaragariza buri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Musanze Nsengimana Claudie avuga ko bitewe nta kigo cy'amashuri cyubatswe ari mu gace k'amakoro bikaba bisaba imbaraga ko hakora ikibuga gusa ngo bagiye gukomeza kubyigaho bahuza imbaraga n'ubushobozi kugira ngo barebe ko kuri iki kigo haboneka ibibuga byajya bifasha abana gukina no kwidagadura harabiranagorana kubera ko ni agace k'amakoro usanga nahari space itagize icyubatsweho usanga ari amakoro aho abantu bakagombye no gutegura ibikorwa by'imiganda kugira ngo icyo kibuga gikorwe ugasanga ntibishoboka kubera nyine imiterere yaho aho usanga bisaba imbaraga nyinshi imashini kabuhariwe kugira ngo zitegure ibibuga nk'ibyo ngibyo iyo ni challenge hari muri twinshi cyangwa muri myinshi mu mirenge igize akarere kacu ariko ntago byenda kuduca intege cyangwa ngo bitume tutabona uburyo dufasha urubyiruko nubwo n'ubundi bisaba bije nini kugira ngo ikibuga nk'icyo ngicyo gitegurwe n'ukureba uburyo abantu bahuza imbaraga cyangwa se no kurenga icyo bagihari ibyo nabyo twabishyira mu by'ibanze cyangwa se mu bikenewe koko turakomeza kubyigaho no kureba no guhuza n'ubushobozi buhari ariko tunabyihutira kugira ngo n'ubundi rya reme ry'uburezi twifuza ribashe kuboneka kandi n'umwana w'umunyarwanda abashe kwiga muri kondisiyo nziza bitewe no kuba nta bibuga byo gukiniraho bafite aba banyeshuri bo ku kigo cy'urwungi rw'amashuri rwa Gatovu mu murenge wa Gataraga w'akarere ka Musanze baravuga ko mu gihe cy'akaruhuko usanga benshi bigunze babuze aho bakinira ngo baruhuke mu mutwe babone uko basubira mu masomo ibi nabyo rero ngo bikaba bigira ingaruka mu myigire yabo aho basaba ko iki kibazo cyashakirwa igisubizo Gaston Nirembere BTN TV.